sport nacukumbuye rero nsanga iyi Rayon Sport nyuma yaho Jean Fidèle naniri nyuma yaho Jean Fidèle avugiye ati reka da nyuma yaho Jean Fidèle yikozeho akagira gutagakoresha campaign akajya mu reya akavuga ati mukanda kanyenyeri bikananirana pe naje gusanga Rayon Sport atari akanyenyeri akanyenyeri yasikaba inyongera kubafana bishimye yuko hari cyo Rayon yagezeho kubafana bishimye ko hari igikombe cya championnat Rayon yajyanye kubafana bishimye ko hari igikombe cy'amahoro championnat yajyanye kubafana bishimye ko Rayon yasohotse kubafana bishimye ko Rayon Sport yatsinze APR yatsinze Kiyovu yatsinze Police ariko ubu barakanda akanyenyeri muyande tuvugisha ukuri muyande urabwira umufana ngo akanda akanyenyeri kubihe byishimye urabwira umufana ngo atange bibiri bye guti twarabibonye ko Rayon Sport ikusanya amafaranga bitewe n'uburyo Rayon Sport irimo icacambuwa mu kibuga irimo yitwara mu kibuga amafani kireba kamena amafaranga akagira gutagakiramo hakunganira abayobozi nabo babaga bamimini faranga ryabo twaje gusanga rero biri abari beshyaga baricaye ngo biga umushinga ngo Rayon Sport ngo ifite amafaranga miliyoni wenda zingahe ngo hazaza havamo ngo igiceri ngo cyishana ngo cyonyine cyatunga Rayon Sport indu gita nga indu gitanga akimuhana kazi imvura ihise ni nayo mpamvu perezida wa ekipa agomba kuba ari tagiri perezida wa Rayon Sport agomba kuba afite mabiliyoni nukta nukta kugira ngo muri cya gihe gikomeye abe yakwikoramo rero amafaranga yari bekazayagarura nyuma ya niko biba bihagaze naho nushobora kumbwira ngo uzanye umuntu nawe afite amafaranga yego ariko ni yayandi ye uyakozemo inzara yamwicyo niyo amafaranga ya familia ntabwo uzajya gukura amafaranga ya familia utamwambia nini wa familia utamwambia nini watoto wako au mke wako ni pesa ya familia ni pesa ambayo haiwezi kuguswa ni pesa ya biashara ambayo inatumika kwa biashara binafsi au biashara mbalimbali ambazo huwezi kugusia ni mtaji maalum umutaji wa ukozeho biragira ntabwo Jean Fidèle naho ngewe Jean Fidèle yari amabuye Jean Fidèle baramuteruye baramubwira ati ngwino uyobore. Jean Fidèle ni umuntu by'umupira ntago yari abizi. Jean Fidèle yari igeshi. Yari yimenyereye ibintu mambo ya kigeshi. Kumubwira ati rero ngwino mu mupira ni wari ukumuhohote. Ahubwo naho navuga ni Jean Fidèle yaragerageje. Arahanyanyaza arahanyanyaza birangara kimbiya niko bigenda ariko naramukunze. Kuko yamanitse mikono hakiri kare. Hari abaye byita kugisara imisha. Jean Fidèle yari igisara imisha. Iyo bikuna ni ubundi urisarimisha kabisa ukavuga uti ni meshingo ya niyo mpamvu rero aha ngaha tugiye kurebera hamwe tuvuge tutise bihagaze gute iyi Rayon Sport ntago ari yo kwikorereza narabibabwiye iyi Rayon Sport ntago ari yo kugabamo imirwi Rayon Sport ntago ari yo gutera imirwi ngo muvuge ngo ariko n'uyu yayigera ngo n'uyu yayipima ngo n'uyu yagira gutereka da njye narabibabwiye narabwiye buriya mwabantu ntimureba Jean Fidèle ajeho numupira ni arauzi nabiko ariko kubanduka kuva ku buyobozi bizaba ikibazo ariko se aranga kubanduka hari icyo ufite unakitu Rayon Sport uburyo yagiye yibaho turabizi turabizi kuva nyitangira kureba umupira w'amaguru mu Rwanda ni kera ntago ndi muto narawukurikiranye murebe Rayon Sport guhera 98 izana Sekafa Kagame Cup ku Zanzibar perezida wayo yari Rumonge yacuruzaga ibintu by'amabaro y'imyenda mitumba cyangwa se caguwa abaswahili bayita mitumba iyo caguwa yarafite amafaranga ye ariko hari icyo bitaga imena za Rayon Sport cyangwa se wapenzi ba Rayon Sport babakire bavugaga abanyenyanza bafite pesa za kufa mutwe harimo bari abaruhamya mbuga bari afite pesa yabo harimo aba bagabo ba Rwagacondo babaga bari hafi ya Rayon Sport harimo Paul Muvunyi nawe waje wari ufite pesa ye agakubitamo pesa harimo benshi mugende munyibutsa n'uwo Rumonge nyine hari Rubangura Muzehe nawe yashyiragamo amafaranga baragendaga bakambwira ati Muzehe buriya nawe yarafite umucango we yacangaga hari n'abandi benshi banyemari nibagiwe ariko bamenaga mu Yusuf haje mudaheranwa na rimwe bagiwe nawe hatari yashyizemo imitahe myinshi
abo barabareyo ariko bakamenya uburyo bamanejinga ese uriho ninde mbere yabanje gukora iki mu bari butanga ratanga ngahe niwo rumonge niwo afataga iya mbere akavuga ati nshyizeho 20 mwebwe murashyira hangahe niba nshyizeho miliyoni 20 akavuga ati mwebwe murashyira hangahe Unda kasa ati nanjye nshyizeho 15 undi 20 25 muvunya ati 40 undi ati angahe abo bose bakaza bagatanga bahagacinya baraho hafi aho bara abasore b'ingimbi bakira abasore bafite amashagaga yo kuyobora bakunda reyo berekana ubuyobozi bavuga bati reyo turimo bahabwa kwa ya Olivier baraho hafi bavuga ati reyo ni yacu nabo baraho nta mafaranga bari bafite ariko bazanaga ibitekerezo nuko uvuga ngo Rayon Sports nuko ibaho ariko hakaba babantu batera icyo bita Jake bafite amafaranga basukuma inyuma Rayon Sports rero nibyo byose byabagaho abafana bagateranya bakagira gute bakanitabira no kubibuga ariko reyo ukuri yabagaho yari free umuntu umwe arazagaho umunyemari akavuga ati ngewe ndabazanira Bogota Alabama ndamwishyurira amafaranga ku giti cyanjye kumufuka ugasanga Prosper arayibyimbye aravuga ati ngewe abakinnyi batatu ndabishyura wanagize n'uruhari cyane buri Rayon Sports Prosper coup de chapeau kabisa umuntu umuga yatangaga amafaranga ye adafite naho yanditse akabaha barabizi Rayon Sports igira mu matsinda ukuntu bakubitaga amafaranga hari bakayashyira hari icyo nshaka kuvuga ni iki rero Rayon Sports ntago izatungwa n'akanyenyeri gusa Rayon Sports yitwara nabi umuyobozi wa Rayon Sports uhafite amafaranga mureke kuvuga ngo Rayon Sports ni umushinga uwo mushinga urawutangira ute ngariko murabona ngo ifite abafana ngo abafana bazagira gutya oya rwose muri covid Je nari ndi nyuma ya Sadati ijana ku ijana. Kubera iki? Naravugaga ni Sadati. Ntiyageze abona wa mwanya kuko Sadati yafashe reyo. Covid yikubitamo yikubisemo ibintu biba bibi. Abantu bose bari babizi Rayon Sports yagaruzaga kubibuga. N'amafaranga bari barashyizemo Rayon Sports yakiraga APR kakira za Kiyovu. Ikishyura bya birarane n'amadeni. Ariko noneho Covid ije munyakazi Sadati yarahuritse. Abura amafaranga. Abura uko abigenza abataramu nabo barataruka ntibamuha musada kuko babonaga wenda batamwiyumvamo cyangwa se nibyo Sadati akora batabyiyumvamo sinzi ikintu bapfuye munanabyibuka nyikora kuri ya radio imwe hari operation yigeze gukora nayo nayise Kimange Resortre mbona ko ari nayo operation ya mbere ni nayo ya mbere ndibuka ko ari nabyo jambo operation ya mbere twakoze kuri radio turiho icyo gihe yari ngewe Kazungu Clever Axel horaho twari kumwe yeah I think kari twara abo ngaho yeah ni naho hantu iryo jambo operation ryanavuye kuko iyo operation yari yakozwe Yari operasiyo ngira ngo nayo basubiriyemo sinkigarukamo yo kuhuza umuntu bita Sadati ndetse na Muvunyi. Yari na operasiyo ikomeye kugira ngo icyo gihe abantu batari bavuga rumwe kugira ngo nje kubafata mbahuze. Yari operasiyo ikomeye pe. Naho reka biriya ngo ama operasiyo n'iki byose barababeke. Muzarebe ijambo operasiyo. Niryiryo ngiryo tukigera kuri ya radio yo kugishusha. Tubigarukaho kuko icyo gihe deba yari deba abafana benda kunyica ngo ukigije Sadati ngo rerere Sadati naveho ariko nanjye nkababwira mu abantu mwe tubanze turebere hamwe umuntu yashyize amafaranga ye umuntu yagize gute mwimwirukana nk'umuntu utagize icyo agize Sadati hari ibyo yahembaga muri reyo yafashaga ba muvunya ari hafi Sadati ntiyangareyo ariko ahuye n'ingorane za covid ni mu mushyigiki so icyo nashaka kuvuga ni iki rero ibyo byagezeho nyine bivaho birarangira tubiha n'umwanya wabyo birarangira biza amakaduruvayo bigera naho inzego za leta zinjiye mu kibazo cya Rayon Sports bitewe nuko byabananiye kubyikemurira binatangaje harimo n'ikibazo impamvu bariyo muticara ngo mushyire hamwe bikagira aho inzego za leta zize kubakemurira ibibazo icyo ni ikimwaro ni ibintu bitameze neza ni ibintu byo sinzi ukuntu nabivuga ariko ntago ari byiza nta nubwo binagaragara neza bigiye kuba nka za ADP ADP wasangaga na retizam ugasanga harimo ibibazo usengero rw'Imana ntako bishoboka ibyo bintu ntago bigomba kuba mugomba kwicara hamwe Rayon Sports ni umuryango mukavuga havuyeho uyu harajya hone
Ese Rayon Sports tuteye gute tubaho gute mukabanza mugashakira imibereho ikipe dabo mukavuga iki kipe izabahite Rayon Sports twese ukuntu yabayeho turabizi turabizi iriya ntunza ya Sadate yavuye hiragenda yemwe sina Sadate gusa murabyibuka Paul Muvunyi nawe yageze kuyinagara agenda rongera ziteragaruka ni benshi bagiye bayanga bahaje Yusuf Mudahera ngo yageze kuyimuhara ariruka aravuga ati muramenye Rayon Sports nzayitera inkunga ariko ntari perezida ruhamyambuga nawe yarakimbiye ni byinshi Rayon Sports buryo isaba imbaraga impamvu rero nababwiraga inti Rayon Sports nange yaje kungira hingaruka murabyibuka igihe nakoraga kuri Contact FM umuyobozi wanje boss wanje yitwaga Robert Rudatsimburwa wampembaga buri kwezi yaje gufata Rayon Sports amenamo izirenze miliyoni 500 zarahiye zose ziragenda ziradidimia kwa ujumura asigaraye kugeza naho umushahara icyo giye twahembwaga 19 amafaranga yabaga yageze kuri konti bitewe naho uhemberwa ariko abahemberwa muri bank principale no kuvuga bank ya radio aho ya deposit akabayabonaga uwo munsi abandi kuzindi bank bakayabona nk'ejo cyangwa ijo gundi gutyo ariko ntibyatindaga 19 twabaga twahembwa aha Mario kugura Rayon Sports my friend hatangira harengaho iminsi 15 ukwezi kwa kabiri habahikubisemo kundi ukwa gatatu dutangira kwicisha isazi mujisho turahebe bimeze bita Rayon Sports amafaranga yose ya video kuri konti batangira kwirukana abantu iradiyo irananirana ikigo kirafunga iradiyo cyo giye twagiye tuhava kandi muri radio zahembaga neza Contact FM yahembaga neza cyane Albert yari imfura ahembera igihe on time 19 abantu bahakoze muzababaze ariko Rayon Sports izi ayiguze iratwara ubwo bari bamuhaye pura uzagira gutya uzayobora gutya uzagira gutya amafaranga azunguka gutya kubibuga hari umutaramu yari afite bitaga ngo gawajyaga kubibuga kureba Oyoyoyoyoyo uwo ngo barabanje baramukimbiza viva ya sana baramubwira wowe uraza kureba mu byare ureba iki uwo aragenda Arubera amafaranga arategereza ngasakuramo ikintu uwe arahombwa araguruka aragenda ikipe aravuga ati murabe aremera arahomba nyine aragenda niyo mpamvu babwira intero reyo ntago ari yisukirwa hari abantu disi bigera reyo akaryama sanga apa kabyuka ati nange nzajya kuyobora reyo urindi uyobora reyo ufite iki unayahe mafaranga uzanye Rayon Sports kuza kuyiyobora uba witeguye kugira ibisobanuro utanga muri famiye yawe kugira ibisobanuro utanga mu muryango kandi ikindi cya kabiri konti igomba kubiremere nukuramo miliyoni 100 ukayiguriza reyo ikigendanye n'ibishoro byawe bitazahomba hari abantu rero benshi Rayon Sports izahombya disi mugafata abana batarabona n'umugabane wo kwa papa wabo base bataraho imigabane ngo nguwo ngaje kuyobora leta my friend eh ntako bishoboka nibishoboka nibishoboka abo bana nibarabona n'imigabane baracyacururiza base ntago uzamubwira ngaze kugira eh murebe za simba ba modewigi se yamuhaye imigabane yaramubwiye ati ngiyo umwana afite imigabane y'amafite mabiliyoni n'amabiliyoni mode wujya zakoresha amafaranga nk'uko abishaka ikipe yamaze kuyishoramo imita yayiguze 45% hanyuma uza kwigera reyo urinde nabibabwiye Rayon Sports uburyo yabayeho Rayon Sports isaba abanyemari izamo nk'abakire batanu cyangwa batandatu ikipe yagira ibibazo bakayiguriza miliyoni 100 umwe 50 ndi 100 bagateranya bakagura abakinnyi twagiye tubibona reyo bari yaranjaga bari yabataramu bakiyaranja bakagura abakinnyi ariko ritaye amafaranga arayakura he ni nayo mpamvu yajyagamo amadeni ugasanga agiye mu madeni y'inganda runaka ruriya ruganda rubatera inkunga akajya mu madeni yarwo ugasanga amafaranga ari kuzakoreshwa 2026 yamaze kuyinjiramo EDAE ubwo si ikipe izabahite tuvugisha ukuri timu itayishi na munagani tusidanganyane ntitukabeshyanye ikipe irabahite mureke kubeshyanya twese umupira wo mu Rwanda turawuza uretse ikipe zifiteho zikura ikipe zihabwa n'uturere ikipe zibona amafaranga yandavuye ku ngengo y'imari runaka Rayon Sports na amafaranga ava mu bafana na amafaranga ava mu bareyo ubwa andi bakayakura ku bibuga
ariya yakanyenyeri ninyongera umufana yayatanga yishimye hari cyo yabonye ya cyane ariko nituzara tukabeshanya hano ni hatari tuzasa tubeshanye tuzasa tugire gutya usange so ikibazo rero gihari ni kimwe nanashakaga no kugira ngo mbwire abareyo niba twese dushaka ko reyizamuka ngiye nabibwiye ndi APR nta nubwo mfana reyo ariko ndifuza kureba sport ikomeye ndifuza ko ubushyuhe bwongera kugaragara mu mastade ndifuza ko noneho abafana byibura bareyo dutangira byibura kuganira ubu nta mufana wa Rayon Sport wakomera kuza kuganira n'umufana wa APR rekata ntawe umubwira yihuta agenda arenga akubwira ati namwe amatsinda muzayumva gutya yiruka ariko ahunga nta handi bategera ni mu matsinda mu Rwanda championa baremeye naho mwahurira ubu Rayon Sport yobanahuye na APR ibirya yarya ni nka 5 ryo yarya 5 umufana naga kiganira rwose nta nicyo murahura ati urabeho ati ariko namwe amatsinda ntimuzayajyamo nicyo ngicyo nicyo bitwaza kuko nta kindi bashobora kuvuga so reka rero ngiye mbabwiza ukuri rwose mureke Rayon Sport muhurize umugozi umwe nisabire bwana Sadati ni inshuti yanjye Sadati rwose mukunda kubi ariko wenda Sadati ibyo bari abataramu bagukoreye bakanga kugufasha bakanga kugira gute bakaguterana bikaza gutuma n'ikipe Rayon Sport unayivamo hari n'amafaranga yawe wahombeyemo rwose impapuro sometimes najyaga nzibona hari ubwino wajya gumpa impapuro nari nzifite narazibonaga washyizemo amafaranga n'umuntu uvuga ko Sadati atashyize amafaranga muri Rayon Sport uwo ngo yabafite n'ikibazo kuko ubwe turi kumwe muvunyi na Sadati twicaranye muri hotel kimihurura na muvunyi yemeye ko aravuga ati Sadati yashyizemo amafaranga ndetse Sadati barambwira tuyago aravuga ati oya amafaranga nshaka ni naho namwemereye Sadati n'umugabo ariko icyo nashaka kumusaba Sadati ntacyo nkunizanga rwose abikora.